ushaka kwiharanira kandi turishimye dushimye n'Imana ko twabashije kugeraho n'icyuma ntabwo ari kuri wakrepe yakoresheje cyangwa ibanga yakoresheje n'ibyo by'indi kipe iyo ari yo yose kuko twagize igikombe idatsinzwe umukino ikintu twabashije gukora ku ikipe ya pere abayobozi babaye hafi y'abakinnyi bagirana ibiganiro byiza kugira ngo babateremo ishyaka babateremo n'imbaraga ikindi natwe nk'abafana twagize ishyaka tugatangira umupira dufana tukarinda turangiza tudacitse intege kugira ngo ikipe twigire bazadutwarakeho abafana ba pere football club byagaragaye ko batitabiriye cyane nk'uko abantu bari babyiteze ku kibuga ni iki cyabiteye cyangwa ni iki cyatumye abafana ku kibuga bagabanuka ikintu cyatumye abafana ku kibuga bagabanuka hari imipira imwe n'imwe yabaga mu migezi bigatuma abakinnyi abafana bari mu ntara cyangwa abafana bari hirya no hino bitewe n'akazi batabasha kuboneka neza ku kibuga ndumva izo ari zimwe mu mpamvu zimwe zatumye abafana batabasha kuboneka neza yego mami byagiye bigaragara ko abafana bamwe na bamwe batishimiye umutoza Froje bakamubwira bati Froje ntabwo tukwishimiye Froje niki ubona cyari cyaratumye abafana batishimira Froje kuko imikino yose yakinnye imikino yose yabashije kuyitsinda agafatwa iki gikombe agatsinzwe umukino n'umwe ariko ugasanga abafana bamwe na bamwe baravugaga ko batamushaka baba bamunega niki ubona cyateraga abafana gukora ibyo bintu yaba kintu ubona cyabiteraga kuko abafana twabaga turamukunda cyane ahubwo mu byo yakoraga nta mbaraga yashyizemo ngo tubashe gutaha mbese ko nta hantu hamwe mwari mwaratsinzwe mwashakaga ko apel football club iba yapfiriye kera abanyamahanga mwunganiye gatoya icyo navuga ni uko twashaka apel ubundi twebwe ni insinzi umurava tuba dushaka insinzi hakiri kare ntabwo tuba dushaka insinzi ku munota wa 84 wa 95 tuba dushaka insinzi ku munota wa 15 kigemo dufane ku munota wa 45 ari 2 tujye kuruhuka tubashyize imitima hamwe amanota twarangije kuyabara icyo cyatumaga tumubaza impamvu adatsinda hakiri kare ni Froje utwaye iki gikombe adatsinzwe na rimwe ni Froje mubona ko nk'abafana bagomba kumwongera amasezerano oya twebwe nk'abafana hari ibyo twabonye ntabwo twamwirukana ku kibuga ahubwo buriya dufite ababosi bacu bakuru badukuriye baba bicaye hariya muri VIP batureberera abo ngabo icyo bazaduha tuzacyakira kuko baratureberera baturebera kubarusha iyo tubabaye bo babo bababaye kurushaho niko biba bimeze kuri wowe ni uwuhe mukinnyi wa sezo waha amanota menshi cyane kuri njyewe ewana umuzamu yarakoze cyane umuzamu yarakoze cyane Paveri nzira yarakoze cyane ewana kongitorezesheni kabisa urakoze